reka nkwikaze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane, reka mbonereho no kuguha ikaze muri inkuru ya none. Cyuti mukundwa rero, nyemerera turebere hamwe aya makuru, na makuru natwe arimo aratugeraho muri kano kanya. Ni inkuru yakomeje kugenda ica ibintu ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni ibintu byateye abantu benshi urujijo ndetse byanabateye ubwoba ku buryo bukomeye cyane. Ni inkuru iteye agahinda, ni inkuru irimo iraturuka mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba, aho ibintu byaje kuba byahindura isura ubwo inka zari zigiye gushoka mu kiyaga cya Kivu. Ni ibintu byakomeje kugenda bigarukaho cyane ndetse byanateye abantu benshi ubwoba, abaje kuba babibona imbona nkubone byakomeje kugenda bibatera ubwoba. Ni ibintu biteye urujijo uburyo ikiyoka kinini cyaje gufata inka imwe mu nka zari zagiye gushoka no mu kiyaga cya Kivu, aho ngo zari zigiye kunywa amazi. Gusa kunywa amazi kw'inka babyita ngo ni ugushoka. Ku banyarwanda batari babizi, hari abanyarwanda baba baravukiye mu mijyi batazi ngo gushoka kw'inka ni ukugira gute, ni ukunywa amazi. Inka rero zari zigiye ku kiyaga cya Kivu zirimo zirashoka, ikiyoka kinini kirazamuka giturutse mu Kivu gifata inka imwe muri izo nka zari ziri gushoka, aho ibintu byateye amayobera ndetse byateye n'abantu benshi ubwoba. Ubwo abashinzwe umutekano bahageraga basanze kino kiyoka cyazamutse kiri ku nkombe. Rero tukaba tugiye kubigaruka muri iyi nkuru ya none kugira ngo uze kuba wasobanukirwa buryo ki kino kiyoka cyaje kuba cyajya iyi nka cyangwa se cyaje kuba cyamira iyi nka bunguri. Muri we na none ushobora kuba unahise wibaza ute se iki kiyoka nyuma yuko kimira iyi nka bunguri abashinzwe umutekano bakahagera, haje kuba hakurikira yuke se baje kuba bakica. Byose rero ugiye kuba wabisobanukirwa muri iyi nkuru. Nta kindi tugusatura, gusaba kudutega amatwi ukaza kugera ku musozo w'iyi nkuru kugira ngo uze kuba wasobanukirwa byose. Ibya makuru akomeje kugenda agarukaho hano muri kano karere ka Rubavu ku kiyaga cya Kivu mu ntara y'Iburengerazuba. Niba rubwa mbere rubanye natwe, mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo uburambuye, reka tukwisabire ukanda kuri subscribe cyangwa se kuri sabone kugira ngo amakuru yacu ujye uyabona gatanu kuri gatanu. Ni ibintu byoroshye rero, reba munsi ya video yawe urabona ahantu handitse sabone cyangwa se subscribe mu ibara ry'umukara, ubundi uhakande. Ntuni bagiye ukanda ku nzogera kugira ngo ane tujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu bambere. Kurashia cyangwa se partage aya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwibagirwe gukora like ujye hasi no muri comment ube wasiga igitekerezo cya kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone aho twakusura tujye tukugezaho amakuru yizewe, amakuru acukumburanwe ubuhanga ndetse amakuru acukumburanwe ubushishozi bwinshi. Rero ni ikintu tugusaba rero ni gukora subscribe ubundi aya makuru ukayasharinga abantu benshi bakamenya iby'inkuru ikomeje kugenda igaruka hano mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba. Ya kino kiyoka rero cyaje kuba cyamira inka bunguri. Nta kindi tugusaba rero ukora share unakore subscribe ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu. Nkuhaye ikaze. Yes, nkuko twari tubikomojeho ni inkuru yakomeje kugenda ivugisha abatari bake cyane cyane hano muri ntara y'Iburengerazuba muri kano karere ka Rubavu, ariko nanone ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Nanone kikaba ari inkuru ikomeje kugenda itavugwaho rumwe n'abantu benshi bagiye batandukanye, by'inzoka rero cyangwa se bya kino kiyoka cyazamutse kikava mu Kivu kikazamuka kigafata inka mu nka imwe zari zagiye gushoka cyangwa se zari zagiye kunywa amazi hano kuri kino kiyaga cya Kivu, aho abantu benshi byabateye urujijo ndetse abandi nabo bagakwira imishwaro cyane cyane abashumba n'abarobyi bari hafi aho ngaho baje kuba babibona imbona nkubone bakaba bakwiye imishwaro bakirukanka. Ubundi icyakurikiyeho bakaza guhamagara ubuyobozi ndetse n'inzego z'umutekano nazo ziza kuhagera, ariko icyatangaje abantu ni buryo ki basanze kino kiyoka kiryamye ku nkombe
mbese cyagandagaje cyameze inka cyayimize bunguri ubundi kiryamye aho ngaho ku nkombe. Muri wowe rero ushobora kwibaza ibibazo byinshi utese bagisanga akino kiyoka akiryamye ku nkombe haje kuba hakurikira utese baba bakishe baba cyabacyasubiye mu kiyaga ese byaba byagenze bite. Nta kindi rero tugusaba, cyo tugusaba ni ukudutega amatwi ukaza kugera ku musozo w'iyi nkuru kugira ngo uze gusobanukirwa byose uko byaje kuba byagenda, niba koko kino kiyoka cyaje kuba cyasubira mu kiyaga cya Kivu cyangwa se niba babashije kuba bakirasa bakacyica, dore ko hagezeho inzego zishinzwe umutekano haba abasirikare haba abapolisi bakaba baje bakareba icyo kiyoka. Rero byaje kuba byakurikiraho byose, rero urubuze kuba wabisobanukirwa muri iyi nkuru. Icyo tugusaba ni ukuyidutega amatwi ukaza kugera ku musozo w'iyi nkuru kugira ngo uze kubasha gusobanukirwa iby'aya makuru akomeje kugenda agarukaho aturuka hano muri kano karere ka Rubavu. Kino kiyoka cyaje kumira inka, dore ko n'ababarubyi bari bari hano kuri kino kiyaga ku nkombe barimo bararoba ndetse n'abashumba bari baje gushora zino nka kugira ngo zibe zafata amazi yo kunywa, nabo bahise bakwira imishwaro bakirukanka bagakiza amagara yabo kuko nabo iyo bahaguma byari kubabera bibi cyane kuko ntiwari kumenya niba kitari kugira abo gifata muri bo. Ibi rero bikaba ari ibintu byakomeje kugenda bigarukaho cyane hano mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengera zuba. Mu makuru twaje gutangarizwa na bamwe mu barobyi bari aho ngaho ku kiyaga cya Kivu barimo kuroba ndetse na bamwe mu bashumba bari baje gushora izo nka, bakaba badutangarije ko rero bakimara kugera hano kuri kino kiyaga cya Kivu inka zegereye ku nkombe ubundi zigatangira gushoka cyangwa se zigatangira kunywa amazi, nibwo bagiye kubona babona ikintu gisa n'umuhengeri kiraje gikubita ku nkombe kirongera gisubira inyuma kirongera kiragaruka, bibatera urujijo ndetse binabatera ubwoba. Bagiye kubona babona hazamutsemo ikiyoka kinini cyane kirazamuka kigera mu kirere nko muri metero 20 kirangije kiramanuka gifata inka imwe mu nka zari zirimo zirashoka aho ngaho ubundi kirongera gihagarika ijosi cyangwa se gisaraho kitunga umunwa mu kirere kirayiconcomera kirayimira bunguri ubundi kirangije gisa naho kizamuka ngo cyegera ku nkombe. Izindi nka zaraho ngaho rero ngo zahise zirukanka ndetse n'aba barobyi n'abashumba nabo ngo bahise birukanka bakwira imishwaro ubundi ngari bwo bagiye kuba bahamagara inzego zishinzwe umutekano ndetse n'abayobozi b'inzego zibanze baraza barahagera. Gusa ngo bakimara kuhagera bakaba basanze icyo kiyoka kikiryamye aho ngaho ku nkombe aho cyari cyamiriye iyo nka, nkuko amakuru yakomeje kugenda abigaruka hano muri kano karere ka Rubavu. Abashinzwe umutekano bakimara kugira hano kuri kino kiyaga cya Kivu cyangwa se kuri izi nkombe z'ikino kiyaga cya Kivu aho kino kiyoka cyari cyamiriye iyi nka, ngo bakimara kuhagera rero nabo bakubiswe n'inkuba barumirwa babonye uburyo icyo kiyoka akinganamo, aribwo ngo bigirie umugambi wo kuba abakirasa kubera ko nta bundi buryo bari gukoresha kuko ntabwo byari gukunda ko bakegera. Ngo bakimara rero kurasa isasu nibwo ikino kiyoka cyaje kongera gihita gitebera gisubira mu kiyaga cya Kivu aho byakomeje rero kugenda bitera abantu benshi urujijo ndetse binabatera ubwoba aho kino kiyoka ngo aribwo rwa mbere kigaragaye hano kuri izo nkombe za kino kiyaga cya Kivu. Ngo hakaba hakomeje kwibazwa rero niba kino kiyoka nubwo bakirashe niba cyaba cyangwa se kitapfuye kuko cyahise kimanuka nanone kikamanuka muri aya mazi hano ku kiyaga cya Kivu kigahita gicubira kikinjiramo hasi, ntabwo ngo ahamenyekanye niba cyapfuye cyangwa se niba kikiri kizima. Gusa itegeko ryatanzwe hano ku kiyaga cya Kivu bakaba batanze itegeko ry'uko nta murobyi ugomba kuza kuhasubira bitaramenyekana neza niba kino kiyoka cyaba cyaje kuba cyapfa. Ngo ngo ngayo rero amakuru akomeje kugenda agaruka hano muri kano karere ka Rubavu muri ntara y'Iburengerazuba. Ya kino kiyoka rero cyaje kuba cyazamuka kikamira inka bunguri imwe mu nka rero zari zije gushoka hano ku kiyaga cya Kivu ikaba yahise imirwa na kino kiyoka. Aya makuru rero akomeje rero kugenda atera abantu benshi ubwoba hano muri kano karere ka Rubavu muri iyi ntara y'Iburengerazuba hano kuri kino kiyaga cya Kivu. Benshi rero mu barubyi bakaba bagize ubwoba bwo kutazasubira hano kuri kino kiyaga cya Kivu. Niba rugambi rero banye natwe reka tukwisabe
ushobora gukanda kuri sabone cyangwa se subscribe kugira ngo amakuru yacu uje uyabona gatanu kuri gatanu. Ni ibintu byiza cyane rero gukora subscribe cyangwa sabone umuri ntiwibagirwe no gukanda kunzogera na tujye dushyiraho amakuru notification uje uzibona uri mu bambere kurashya cyangwa se partage aya makuru yasangize injuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwibagirwe gukora like kugira se muri comment usige igitekerezo cyawe byiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubine kugira ngo tubone uburyo dukosora atujye tukugezaho amakuru meza amakuru acukumburanwe ubuhanga n'ubushishozi amakuru yizewe cyane. Wakoze kubana twe rero ciao ciao bye bye amakuru nakagaruka.